Reka, muraho, mumeze mute? Mwiriwe, mwariye, mwanyweye amata? Reka tubahe ikaze kuri Miss Element. Nabazaniye umusore mwiza, mwamubonye. Reka tuguhe ikaze kuri channel ya Miss Element. Urakoze ele ele, urakoze kabisa. Nishimiye kuza kuri channel yawe kabisa. Hari ikindi sinipatenti. Ariko mureke ababwire abakunzi banjye, kuva nagera i Kigali mva nanjye nakuhashinze sha, nagukunda. Nawe shaka se ko ngira aba crush benshi, ubwo uzaba uwa kangahe none? Ntabwo mbizi. Reba icyamamare mu mubiri wawe, ushobora kuba ukundana n'utuzingo turi aho tutazi wagwa. Aya, we mbwira, ushaka kujya kuwa kangahe? Ibintu ntiwanezera ariko se ndyamaho. Nindakubwiza ko ibintu ari wanenze, ibintu ntabwo ari wanenze. Wabaye iki se mu Imibabale. None se wabaye gute? Ngira ngo harya wavuze ngo wagwa, iyo uvuze ngo gwanule wanyweye amata. Wagwanure mapipule. Ule. Wanyweye amata, wanyweye akagwa, ibyo. Wakunyweye. Byose hano birabaye. Ariko reka mubwire icyo kintu gipira ntabwo nagikunda. Ese igipira cyane? Erega nshaka kukureba wese ku buryo nyine unkurura ibintu ari wa neza. Ari wanenze. Wambwira akajambo keza muririmbire. Wewe ndirimbira uturimbo twose ushaka. Njye ndajya nshyiramo jingle yawe, Miss Ele. Ngo reka muririmbire agahinda. Miss Ele. Tugushimira yuko duhame kancaho. Ese iyo kancaho noneho niye iyo kancaho, iyo kancaho? Ngo mureke mbabwire sha, noneho irari riranyishe. Umva mbabwire, noneho nagize irari. Ko nabonye abandi bagusuhuka batekera, njyewe neza bagusuhuza ikintu kiranga. Umva se, ukunda iki se mushinga? Noneho wowe noneho na sha uri n'umuhinzi. Ubundi inyama y'ingoma. Urayikunda aka kanyama k'inkoko? Kamwe ka danger ushaka. Cyane cyane ku itako. Ewa, nyama y'ingoma. Yego. Apana nka bya biryo, nka bya biryo bya yakateka. Oya, njye nzagutekera neza umubebe. Ikibazo ni uko nabonye ahantu uba uri hose uba uri kwitororera ibitoki, sindabona wateka. Oya sha, ndateka, nteka inyama n'agakoma. Ese basi ntabwo wandirimbira bwaremwe? Njye sinzi izihe ndirimbo. Ese wandebye basi tukaba romantic? Njye ikibazo ngira isoni. Kandi turi kumwe, no nta mpamvu yo kugira isoni mu chéri. Umva se basi, nsoma hano nase ko wihishe. Oya pana, erega babibone ko somwe n'umuhinzi. Akora musoma murasuka aho muragira ngo Nsoma ariko hano. Oya, ese wakwiye ukuboko uragira ngo umbabaze, urebe ahubwo ubikoze neza. Aye rero akunda kuba umusomo umukobwa. Ubu nyine nkubwire, erega kabisa niko ka mbere mbona meze neza. Kumera neza se? None se wowe urateganya iki ushaka uno mwaka? Nkubwire. Wowe Ndateganya kurongora. Ndateganya kukwirongorera. Muri uno mwaka mu kwa kangahe? Ujya urya nta kintu ukora. Njye Nicaye ariko ubwo naba ndi mugabo kira. Njye oya, kandi ndashaka ko kukurongora. Nyine naba ndi mugabo ki? Twaba uri mugabo wa gutya. Ese kamerama watwumva ozame oza? Ese warebye muri kamera kisukuna ayituntukumayira? Digide, ibyo bintu wabibonye? Yabibonye, urega abaririmbyi. Nanjye meze neza, gusa umeze neza. Cameze neza, urumva mbwira wowe umeze ute? Nagiye ndishimye. Umeze neza, waretse nkareba na hariya. Uri kundunguruka. Cyazi. Cyane. Bababwire icyazi waneye irari pe, simbuye shandari. Ariko kera ntabwo Na umva se, ntabwo nagiraga irari. Kera ntabwo nari nzi ko bagira irari, nari nzi ko abahungu aribo bagira irari. Umva nyine nkubwire, ntabwo nagiraga irari ariko nsigaye irari. Kurahira Imana. Oya, twere kurahira Imana, Imana buriya si na ngombwa ngo twirahire, ariko nagize irari. Ese Ubwira ari mbwira, bari njye urabona ndi agasine, sibyo? Urabibona nawe. Agasine. Ndi Agasine. Aba ari agakara. Agasine aba None ari wowe uri umuhindo. Agasine aba ari agakara. K'agakara. Sinakuririmbiye agahinde ngo nawe ndirimbira igihugu, dore ni umuhinde. Ikibazo se ko ntazi genzi yanjye kucinaka kucinaka na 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 na. Akubwira basi, uryamanye n'abakobwa bangahe bangana gutya? Ni babiri. Babiri mwese umaze kubikora? Ntabwo ndabimenya kereka unyigishije ko. Se njyewe bitewe n'uburyo nakubonye, nabonye wagira ngo urwaye sida. Uzi impamvu? Bitewe n'uburyo uri mwiza, kandi abasore beza abenshi baba bafite sida. Akajya muri bariya bantu anukije bigana hakurya, abantu bagira Buriya aba ari umuntu. Se buriya akajya mbwira imisozi ayikura? Uramwumvishije. Numvise se miranyije, ariko reka twihangane. Ubwo mubwire, njye nshaka ko bino bintu tubijyamo neza. Yewe, urimo urabona ngo Tukajya mu urwaye sida. rukundo. Oya, twabivuyeho, ntabwo uyirwaye, nabonye ko nayifite. Gusa nyine uri mwiza, ufite ibitabo wambwira ngo nakunze hemberera mbere uru rutwe rwawe. Uru rwonyine? Umva nyine. Ahandi. Reba hano uciriyemo. Ahandi wa? Na hano nyine. N'aya maguru yawe so ushaka kunyambura gusa? Ntabwo naterega, nagukunze gusa, ntabwo mwambura gusa. Mfite amatsiko yo kumenya se ubu hasi hameze hate? Reba ukuntu hareshya pe. Ni hanini. Reba nyine. Mbwira ubu si wanezure ntabikuri. Ese mbwira, Ase ibyo bintu abantu bajya bavuga ngo ubimenye ute? uretse Ubundi uri abantu isugi, bajya wowe bavuga ubimenye. Oya, ntabwo ngenda isugi. Abantu bajya bavuga ngo umuntu ngo aba inzobe, ngo ariko akabuno kakabuka, ariko ukamubaze utambeye, sibyo? Ukuze. Abo ngabo baba barikuruje. Nyine baretse batubwire, ubu ngubu akabuno kose kanini. Nabajya nireba kabisa. Ubu nta nubwo uzi mu kabuno. Kanjye kereka uhareba nzakwereka. Uzamubare unyereke. Ahubwo bwanyu ni urugoryi. Nyine mva nkubwire, njye nibazaga, uretse gato nkubwire, njye nibazaga nyine Abanyarwanda tuba inzobe ariko kabuno ntabwo kajya gahinduka. Nibaza nyine nk'Abahinde niba wiyumva gute? Ese wavutse wisanga gutyo? Uri Umunyarwanda, uri umumetisi, uri iki? Ngende umumetisi. None se uvuka hehe? Mvuka i Kigali, Kicukiro. Kicukiro. Ufite ababyeyi bombi? Barahari. Barahari. Oya, wiseka, erega turi kukubaza hano kuri kamera. Ufite ababyeyi bombi? Ntabwo. Ntabwo uri wenyine? Mana sha, ntonyemerera mu mwana njye nkutetesha, njya kukwirongorera. Ewa, kurongorwa se byo ndacyari umwana, ninkura nzahita. Oya, njye nzakwirerera. Uzanderere kutarandongora. Oya, nzakurongora nyine mwikunde. Ese hari ikibazo? Ibyo ni Dore sha, ufite n'umusatsi umeze nk'uwanjye, nuko uwanjye ari sha. Hano inyuma. Ahantu hose. Ntabwo. Wagira ngo hano imbeba yarahapfuye. Ah, ese iki ni igiki cy'umukara kiriho hano? Iki ngiki ni ikibibisha kigaragaza umuntu uzamwita umukire cyane. Sha, urimo urimo. Ndimo byo. Twagukanyemo hano kubera ko ngewe. Ntabwo nanjye uri kumva ko umeze neza. Akanyoni. Akanyoni, akanyoni kagukoze. Kajya kunyara. Yawe, nyara, nyarira mu kiganza, ngaho nyara. Oya sha, nawe waba undeze nabi. Aba yiroze Yarambonye. Kajya kunyara. Basi uretse tugende, ubundi turi kugana ku musozi w'ikiganiro. Reka nihangane. Ihangane, zinyunyu. Harya bazinyura, barazinyura si uko? Zinyunyu. Ariko mwabonye uku kuboko, mwabonye tatouage, uno musore ararenze we. Sha, urakoze, nawe urarenze. None se ubwira gake se abakunzi banjye babireba? Kubwira. Se ni ngombwa ngo Abakunzi. wumve ko itangiriro mutereta dusoze mutereta? Oya nyine, reka nkababwira akantu. Njyewe ikintu njyewe babwira, bakore subscribe, urumva, bakore share na comment. Kuri Miss Element. Kuri Miss Element. Ikindi cyane, bajye guhura ayifite. Umwana mwiza. Ayifite. Kundaga cyane. Murankundaga cyane aho wishyira mu bwinshi. Ese wowe Ah, ubibona ute? byagunaniye. Nyine mbwira, ubu turi kumwe, uri kwiyumva ute? Basi reka tubigire serious. Ubu ngubu turi kumwe, Ashake na enzi byumva yayo. neza. Ibyo wambwiye byose nabyumvise neza, byo gushima. Nyine ashake na Njye enzi ntabwo yayo. ushaka ko nyine duteretana. Nta kibazo. Urabizi ko nkunda ere. None mubaze niba kitari cyiza twabonana, tubonane. Byigira. Gusoza akazi. Nta byimba. Byimba, byimba pe. Ndabona Nyine mwikaze ko dore ibyanwa, abakunzi banjye, umuntu w'umukobwa wumva wakora muri ibi byanwa banyandikire WhatsApp maze. Neza, birangiye acuruje ahubwo. Oya, apana kugucuruza. None sinagushaka Nta pase nshaka. Nta pasi ushaka, ninjye tuzakundana gusa. Ngo Utangiye kumpa abandi. Oya, ni abandi ndagufite. Reka, ese ubu nakitesha ibisore nkawe kiki bogari? Okay, ngaho gira ikintu ubwira abakunzi ba Miss Element, hasigaye tugende. Iki nababwira, bagukunde babyanga babyemera, nibatagukunda banabyore, tuzagukunda. Okay, reka mbabwire, buriya icya mbere twatangiye umwaka wa 2025, ukunda ugukunda, utagukunda umukatire. Fo. Cyane, njyewe unkunda ndamukunda, utankunda yewana mu bishingwe, mu bisheke. Rero ciao ciao, turabakunda. Mwabonye umusheri wanjye, naje kumubereka. Ubutaha tuzababwira. Ese muraka, ese uzi gusomana cyangwa nzabikwigisha? Uzanyigishe gusa. Ah, Abahinde baba bazi gusomana. Yayo 800 Ese uyu Man, kuva wareba filime z'Abahinde, ari filime y'Abahinde bari babona umuhinde asoma. Umva nyine Ntabwo mbabwire. Nawe 800 ashaka. Basi ndeba biri romantic, bibe thumbnail. Harya babiri bagura. Ndeba biri romantic. Oya, wishyiraho ukunde cyaza, dore umujama ararenze. Okay, turabakunda, bye bye, ciao ciao. Mwah.